impamvu ibyo rero nari mbigarutseho nuko umwe mu bantu bakunze kuvuga igihe kinini cyane ngo iriya modoka ngo byari igihuha ariko twe twarabyiboneye ku manywa y'ihanga abantu bose barimo kwibona muri Miss Rwanda. Urabeshya ntago Miss Rwanda yabaye ku manywa yabaye nijoro. Yavuze iyo terme yo ku manywa y'ihanga abantu bose babibona no kugira ngo kwari ukuri kwagiye hagaragara. Nanjye inkuru narayibonye kandi ni byiza aho kugira ngo tubwire ibintu tutabona wabiceceka ariko baratwara bibonye final waremeye none roya nagombaga nyereka. Ndimbati ni umustar mugenzi wawe, ni umustar nk'abandi bose, ni umunyarwanda nkatwe twese. Nta kintu na kimwe navuga kuri ibyo bintu batarasoma urubanza rwa Ndimbati. None baje guhama ngo umuhungu wahize abandi udasumbwa. Reba bazinyonga nabo se. Reba umuntu uzafata igihembo akavuga ngo ngiye ndi rudasumba mu Rwanda. Batitambuka uzimbere batikamba ryawe. Bazongera akantu ngo rudasumbwa bamwe mu bahungu bashiritse isoni mu Rwanda. Urashaka gusumba abandi mu Rwanda gute? Washiritse isoni. Ahubwo iryo ni ishyano. Uwo muntu ushaka mutegereje. Nzamubaza. Murebe ukuntu biteye isoni. Dore tugiye kwakira Mr. Rwanda nimero wenda 2. Reba we. Yes, reka nongere muri kaze wowe ukurikiye IRIS TV, wowe ukurikiye Muvunya TV aho uherereye hose, uri mu majyepfo mu majyaruguru, iburasirazuba iburengerazuba, nawe uri mu mujyi wa Kigali, banzi neza ko unkurikiye 5 kuri 5. Abantu bari mu ntara yacu ya 6 diaspora nabo rwose murababwira ngo hejuru cyane. Wowe uri Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Congo, aho uherereye hose mu Kinyarwanda, turagusuje kandi twizera ko umeze neza. Niba utari wakora subscribe kuri izi channels zombi yaba IRIS TV, Muvunya TV, banza unyarukire kugira ngo nawe winjire mu muryango mugari w'abantu rwose duhora dusangira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Uyu munsi ni kuri Dova. Ngira ngo iyo umuntu abonye Amagi muri iyi minsi nta kindi kintu ahita atekereza. Amagi meze bite? Meze neza. Amakuru Muvunya amahoro nta kibazo. Nyuma y'iminsi myinshi cyane turimo kuganira yaba kuri IRIS TV yaba kuri Muvunya TV hose turongeye tubaza tuti Amagi tumusange ahangaha rwose igikondo kuri Dova aho business tuvangwa niho byimukiye byose. Ibintu by'amafirigo twarabiretse ubu dusigaye turi mu mamodoka. Oya, ibintu by'amafirigo nabyo birakorwa. Nibi ngibi nizi modoka ubona zuzuye hano zijyamo. Yes, iyi ni imirimo y'ubwenge, amafirigo ni imirimo y'amaboko. Byose ni imirimo y'ubwenge, burya n'amaboko akorana n'ubwenge. Uko byagenda kose twabaye tutireka tukagereho ku business kawe none aho uhagarariye aho wabereye brand ambassador wa Dova na amamodoka barakodesha amamodoka tuhagusange tubanze tunaganire byinshi unatwereke amamodoka bambwiye uti noneho ejo nari nagiye kurusumba kuzizana byuzuye ngira ngo hari wa mugani ko byagenda kose Emery araza kuza kumfasha kugira ngo ubanze utwereke hose udutembere. Urabona ko amamodoka arahari ubona Agaba, how are you sir? This is my boss. How are you boss? Thank you so much. Azinyarwanda zitanga vuga cyongereza. Oh yes. Amagi yagiye kuri yabari ngo ikibazo cyavuka. Amagi, he's very hardworking. We are very proud of him. He's a good guy. Amagi cyumvikana cyo aramasezerano agiye kwiyongera abantu batangiye kwishimira bakumva yuko byatangiye dukomeze turi kumwishira akazi. Ara amamodoka ari kugurisha kugira ngo urazibona imodoka hano zirahari nyinshi. Hari RAV4 habe 2004 2005 kuri miliyoni hafi 14 no kunegosia utangira kugenda n'abagasambusa bagafunze. Yego ngira ngo kugenda muzibona n'abakiriya mu babona ukuntu bari kugenda bazisohora. So njewe aka kazi nakabonye nane ngakeneye cyane. Nari ngakeneye kuko nkunda kuticara mu rugo. Rero icyo mba ndimo nukwamamaza. Tumaze iminsi turimo kugenda twumva abandi basitari benshi cyane bo bati twakoranye n'amakampani ya nayo twatse Amagi we umunsi ku wundi bizagenda azahera mu mafirigo azahera mu ndirimbo gusa ariko nayo ngo kanyaswe muri iyi minsi. Ahubwo se wari wavuga utarabona. Reba iyi modoka. Iyi modoka ni igura miliyoni 14. Iyi mbongo. Ariko ubwo urumva bihuye na bya bintu byanje by'ubukonje. Iyi ngiyi uyishaka rwose irahari. Negociation zibaho ariko
iyi modoka mu modoka yose ari hano niyo nkunda kubera ubukonje kubera ibijyanye abantu bashaka gutwara ibintu by'inyama amafi ibintu bose namubwiye ni imodoka nanjye nuko nta bushobozi buhambaye mfite nayigura ukajya wishyura gake gake then ndaryanga ntabwo ari nuko ngo n'imodoka ufite usigaye ugendamo ngira ngo abantu aze kuza kuyibereka yemereye ngo ishobora kuba yaraje ku ideni oya iriya ni imodoka yanjye birabyo okay ideni kuba bitekereza uko nta kibazo hanyuma wowe ubitubwiyeho iki nka nyirabyo je ni imodoka yanjye ni imodoka yawe amagambo yashize ivuga ejo bundi twagiye kubatora muri Miss Rwanda Bruce Melody mushiki wawe araje muri ya Brabas mwajyaga muvuga ngo ni igihuha arayizamo noneho Amagi ahubwo nababwira ni abantu banashaka izo modoka nk'izo ngizo habe Range Rover habe Toyota habe RAV4 habe izo Barabas bahamagare kuri 0788516122 imodoka uhita uyibona impamvu ibyo rero nari mbigarutseho nuko rumwe mu bantu bakunze kuvuga igihe kinini cyane ngo iriya modoka ngo byari igihuha ariko twe twarabyiboneye ku manywa yanga abantu bose barimo kwibona muri Miss Rwanda urabeshya ntago Miss Rwanda yabaye ku manywa yavuze iyo terme yo ku manywa y'ihanga abantu bose babibona no kugira ngo kwari ukuri kwagiye hagaragara yego imodoka yayijemo ndetse ari numwe mu banyamakuru yarakimwaje icyo kibazo avuga ati none se ko murimo kwirebera murajya mu mvuga iki kandi muyibona ubuhe mu banyamakuru bahe ni umunyamakuru mugenzi wacu nayo kuri YouTube witwa nde ariko kuki mutajya muvuga okay ni Jado nanjye inkuru narayibonye kandi ni byiza aho kugira ngo tubwire ibintu tutabona wabiceceka ariko baratwara bibonye final wareme none roya nagombaga nyereka nimba nkubwiye ngo iyi ni imodoka igura miliyoni 14 nkakwereka ko ifite air condition ndi kubikwereka birahari kuruta kugenda mu kiganiro mva ngo urabona ngo tugira ama modoka ngo nyereka mbone iyi si Renault kandebe kuri tarifu y'iyi Renault amafaranga igura Renault iyi ni Toyota Yaris harya reka turebe urabazane none ziba ari nyinshi hari nizo batwaye naza kwiteranya ibintu yasohotsemo cyangwa yisigayemo ni nyinshi zagiye kandi none izi ngizi ni nka sample kuko muri majerwe hari nyinshi mwe mufitemo nyinshi cyane yego nk'iyi ngiyi igura miliyoni 6 mise nyibona ngiyi yitwa Yaris miliyoni 6 kandi noneho ikintu kiri hano nuko izi zimwe ziba zaraguzwe ari uko iyo mpamvu banye ku ma plaque tugenda muzipuka ari abantu tuba twazibukingi yego nibyo rero twari turimo twigarukira ahubwo twari tuvuye kuri ya Brabas yo twamaje kwemera neza twavuze uti irahari ahubwo ku Kimero dataduhaye isoko ryo kuyimuzana ko twebwe tuzana imodoka kuva hanze na Brabas mufite ubushobozi bwo kuyizana yego nose iriya modoka uri kuyibona iriya niyo George Wakabush aza mu Rwanda yagenzemo ubwo ntishaje kuko igihe yazi inanga ko ndavuga ni marike ntago mvuze ahubwo nimba Dova business company tukorana na George Wakabush twaba turi abadanje ariko nyine ni marike nimwe tukiri kuri ibyo ngibyo twari twigarukire wa mugani kuri cya gikorwa twari turimo kuvuga ngwino wereka n'izindi urabona iyi ngiyi ni subona reba 0 kilometre si ikamyo ntago ubona amashashi mu ntebe hari umuntu wari wayicaramo uretse wayiparitsa nawe reka dukomeze imodoka zo zirahari cyane hano muri Dova igikomeye cyagenda kose ahubwo ndimo ndakubaza ari igikorwa cyari cyabaye ejo bundi cya Miss Rwanda abantu benshi cyane barimo kugenda banagihuza n'ikindi gikorwa giteganyijwe cya Mr Rwanda ubitekerezaho gute nababwiye ko Miss wisari mama kandi imyaka yaramugonze ntabwo ari kwiyamamaza ngo mutore icyo ngicyo cyo cyararangiye Mr rero bashaka gutorwa nawe tuzamubona uko ari bitaravuzweho rumwe n'abantu benshi cyane batandukanye harimo aba social influencers barimo benshi abashuti bawe nka ba super manager nabo bagiye muri iyo Mr Rwanda cyakaza showbiz iraryoshye ugiye gutora umuhungu ubahiga
rudasumbwa rudasumbwa abahigisha iki ni ubwenge umuco n'ubupfura mu Rwanda kuki u Rwanda barufata nk'akantu gato mu Rwanda hose bageze Nyamagabe bagera Matimba bagera amajonjora arataye ejo muri Nyango ku cyumweru hano mu mujyi wa Kigali hanyuma nyuma nibwo azahita hakuryaho igikorwa cyo gutora Mr Rwanda mu Rwanda hose tuzaba tureba nyine uwo bifata babyita ikamba nabyo bazamwambika ikamba umugabo n'umusore n'umugabo niki kuko muri Miss bavuga ko atagomba kuba afite umugabo taba yarabyaye izo details turazizi umugabo agomba kuba afite iki afite umugore oya nta mugore afite kandi mu babyitabire bose ngira ngo none se uriya muntu umbwira ngo washakanye na wa muntu washakanye bikaba skandale ninde muka president none se ko arimo icyo ni ikibazo tugomba kwibaza twese njyewe batubwire ibigenderwa reka natwe twakwiyamamaza Amagi muri Mr Rwanda cyabajyane nawe nshaka ubagwaye kamba jewe already ntabwo nkunda ibintu byo kubeshya no way Mr Rwanda ni umuntu rudasumbwa gomba kuba abariga kuburanga nawe gomba ko uwo muntu ndumva yagakwiye kuba yararwaniye igihugu kuko ntago wabamize gute se ntago ushobora kumbwira ngo muvunye ejo bundi nabibonye mu bihembo abantu bagiye batanga nkabona ngo umuntu ngo wahize abandi ngo kuvugwa subwo icyo ni igihembo kigendeye urumva nyine niba abantu baba barabaye ni nk'indashyikirwa mu Rwanda mu kuvugwa oya n'abantu bateguye ibintu by'ibihembo bajye banariza bavuga ngo dutanze igihembo ariko dufite na definition yacyo n'ikintu bakitubazaho twagisobanuraho none bagiye guhema ngo umuhungu wahize abandi udasumbwa areba ku murongo w'imbere ari wowe reba zinyonga nabo se reba umuntu uzafata igihembo akavuga ngo ngewe ndi rudasumbwa mu Rwanda batitambuka uzimbere bati kamba ryawe bazongeraho akantu ngo rudasumbwa bamwe mu bahungu bashiritse isoni mu Rwanda urashaka gusumba abandi mu Rwanda gute washiritse isoni ahubwo iryo ni ishyano udasumbwa ni ishyano kumva kuri umuntu ngo wahize abandi mu gukora iki mu bwenge mu buranga yagize amanota ngahe ikizami cyateguwe nande none se ntabwo uri rudasumbwa azaba gusumbye ansumbye asumbye abanyarwanda mwese aturusha ubwenge yakoze igiki cyatuma tumenya ko njyewe nakoze firigo yo mu Gaseke we yakoze iki uwo muntu shadamutegereje nzamubaza wowe urambwira ngo urusha abantu bose bo mu Rwanda ubwenge gute se no waba ministre y'abadepite abantu ahubwo bakashimiye umuntu ufite icyo yagejeje ku bantu ariko urambwira ngo rudasumbwana areshya ntabwo twari twamenye bacyarimo kumutora aha nari nashaka yegure kuko nimwe rega muduha content ntushobora kumbwira ngo yewe bagenda kereka bangize nk'umujaji nshaka kumubaza yishyure mituweli abantu bangahe kugira ngo abe rudasumba yize amashuri angahe hano hari abana bize no mu Burusiya baragizwe ngo ugiye kuba ngo rudasumbwa nta kintu kubeshya ariko urumva iyo muri criterias zigenderwaho criterias zihe zo gukora iki ubwo ubundi gusumbisha umuntu undi ngemba numva ari n'icyaha rudasumbwa
none se kubera iki Miss Rwanda utayigira ikibazo ariko twajya kuri Mr Rwanda akaba ari ugira ikibazo ah man ku bakobwa aho bari abantu baratubyara na igitsina gore bura ni ikintu ubwo rero twagombye kubashakira ikindi gihembo tuzayatubaha kuri tuko twavuga ngo ni ba Miss none se kuki iyo babyaye ntibahembwa ntabwo wumva umuntu yagiye guhemba umuntu wabyaye warumva umugabo bahembye ariko nawe bajya kumukanda manuza ibyo ni nawe tuzayamukanda uwo muntu ariko nyine okay ni blague ariko nta Mr Rwanda byewe nago wiyemera sha nago ngiye kubabe akanya umuntu utegura Mr Rwanda mukubitanye ni iki kintu wumva wamwibariza ahubwo niwe rudasumbwa nimba ari umugabo niwe rudasumbwa kuko niwe utanga akazi ahubwo nanjye numuhaye ikamba rya mudasumbwa rudasumbwa niki wabwira bitabira ayo marushanwa ya rudasumbwa bahanyanyaze bazambwira burambwira ngo ya umwana wawe aramuza avuga ati dadi ndashaka kwitabira yagende ibyo ntibimureba cyane gatozi njyewe ntago ngiye kumera nkafata ku mavuta ni igitekerezo cyanjye kidakuyeho iby'abandi buri wese ayifata uko abishaka wowe ubivuze ku giti cyawe ntabwo nshobora gutora umuntu ngo uhiga abandi mu bwenge baramutse bagutumiye ngo uze guperforminga kuri aho ngaho ni rudasumbwa aho ngaho turabashyigikiye yewe we ubonye yo byabaga bari kwishyura aho ngaho rwose yewe we tuvuga uti n'irushanwa rizagaruka ahubwo abantu bataritegura bakurikirana aho ngaho twakora kigaragara cyo rero ibintu byawe byose ubuganisha mu nyungu zawe gusa ibitagufitiye mu nyungu none se rudasumbwa azagufasha iki kandi azabahagarariye abasore bose n'abagabo bose mu Rwanda n'umwambasaderi wawe mva ndi dekaraye uzasumbirwe hirya ntago ndimo ni papa se ni sogokuru byo ni ibintu bifite mindset yabyo kuri njyewe numva iracyari hazi cyane ushobora kuba ndi n'umuturage birashoboka Mr Rwanda Mr Rwanda uramu karakanyuzemo akongera kugira ngo twari turimo twiganira gake gake ariko mbivuze uko mbyumva ibitekerezo byawe bidakura ibyo abantu umuntu blaming ataza kugira umuntu uza kuza kwifatira gahanga kuko buri wese aramutse atoye Mr Rwanda yatora se cyangwa musaza we cyangwa inshuti ye boyfriend cyangwa sekuru ibyo ni uko nguko umuntu ndashaka kureba ukuntu bazinyonga njyewe uvuga ngo ngewe ngo bazabagenda gute Amagi bazabagenda gute bari tamuga imbere gatoya reba murebe ukuntu biteye isoni dore tugiye kwakira Mr Rwanda nimero wenda 2 reba we Ageze mani aratambutse nimero 2 ngiye kuvuga iki umushinga mfite n'uwo umushinga wawe ni wowe unamukubaye udasumwe w'u Rwanda uri buzatugeza kuki nzacuruza amafi n'inkoko nkore na frigo ku buntu ibyo bintu mani twarabona garutanye kwigira nka Dumba Dumba ntawe nzi amaze iminsi na Brian barimo kwatwika cyane rwose ibiganiro bya Dumba na Brian nzaza mazimenya biho ariko Brian ni umukozi yes afite njya muteza n'imbere bisa rwose yayo uyihakana azamanika ikiganza rero ati jewe nzacecekesha ibikorwa byanje bizatuma muceceka ibikorwa ariko nose nimba reba miliyoni ziri hano ndi kwamamariza reba Dova business company kumvugaho nje ndi mu kazi I don't care urimo kwicyangwa nuko ikofi birimo kwikora gusa none utekereza ni nkujyana muri majerwa kureba izindi modoka zihari ejo nakubwiye ko tuzivanye Rusuma twarivuganiye kabisa sawa rero uri mu jya Rusuma imodoka zigiye kuza aha reka tugarukire rero karakanyuzemo turimo twiganirira duseka ariko bidakuye ko abanyarwanda bose yaba bakurikiye IRIS TV cyangwa se bakurikiye Muvunyi TV bose bagomba kubona ibyo biganiro kandi bakaryoherwa nabyo ni inama ku munsi dutanga buri gihe umunsi ku wundi ejo Ndimbati yarari mu rubanza yarari imbere y'urukiko nubwo urubanza rutari rwasomwa ariko hari amagambo yavuzwe
ndetse na Ndimbati ubwe ku giti ciwe cyane ko yayivugiraga mu magambo ye avuga ku kintu cyerekeranye n'amafaranga yahawe yasabwe kugira ngo ibiganiro bye bitaza kujya hanze. Haza no kugaragara inkuru yuko ngo bari abana tarabandi Ndimbati. Bira bintu we byita kara karengane ugafata gutebera mutara karengane cyangwa se biramutse atari byo. Reka tubaye duhere kuri iyo angle yo kuvuga ngo biramutse atari byo. Ngira ngo hari abantu babifite mu biganza bagomba gukurikirana ibyo bintu. Twaretse bakabanza bakabisoma. Ibyo bintu twe ntabwo dushinzwe kuza gufata umwanzuro ariko ntabwo bikwiye ko twatanga ibitekerezo byacu ko tubyumva. Ndimbati ni umustar mugenzi wawe, ni umustar nk'abandi bose, ni umunyarwanda nkatwe twese. Nta kintu na kimwe navuga kuri ibyo bintu batarasoma urubanza rwa Ndimbati. Wowe ukimara kumvira nkuru bwa mbere yuko ajyana mu rukiko nkuko wayumvishe niko nayumvishe, uko wabyakiriye simbizi, nanjye ko nabyakiriye sinshaka kubimenya komsa. Ariko urabizi ko wabyakiriye? Nje ndabizi kandi sinshaka no kubivugaho. Aka kanya uramutse ari wowe ufata umwanzuro wumva ari nk'izengi wagendera? Ntabyo ni nko kwikinisha. Nje mfata umwanzuro se gute? Nje ndi president w'urukiko. So abenshi bavuze bati aka kanya ntago mbyemerewe. Rimbaza rero ibintu abenshi bavuze bati mureke twese duhaguruke turebe koko niba Ndimbati ari umustar mugenzi wanyu cyangwa se ari umuntu twahuriraga muri showbiz igihe kinini cyane. Umusanzu wacu ni uwuhe? Ndimbati nimba baramurenganyije narenganurwa. Byo twabivuyeho ndakubuza ubundi wowe wafunze umutwe udashaka kugira ikintu uva ku kintu sicwe. Rero twahiretse. Wari ufite mu performance wari guperformingamo? Hari byateguye bimwe na bimwe nagiye performingamo. Hari cyagatswe n'ubundi uri kuvuga ikihe kira cyabaye Kevin. Ntago nagombaga performingamo ariko nari umufana nk'abandi, nagombaga kujya kureba uburyo ba performing. Nkawe ku giti cyawe ibitaramo byamajiye kwemerwa, hari amabwirizwa yashyizweho kugira ngo umuntu abashe gutegura ibitaramo. Ubona nkawe ku giti cyawe niki kitaragenze neza kugira ngo bibe bitabo? Rero ngewe ntago njye ninjira mu bintu bitandeba wa mugabo we. Ubu nibere mu modoka, mu mafi, mu nkoko, sibyo? Nimba sinzi byabaye kugira ngo wenda gihagarikwe kuko byanze bikunze byarabaye, guhagarikwa kwacyo byarabaye. So rero ndumva ntajya kujudging ibintu ntazi ibyo ari byo. Abantu benshi hanzanga barimo baragenda natwe aho dutambukanga mu mihanda kugira ngo urabizi neza ko tuba tugenda twumva amakuru hirya no hino tunayatara impamvu zitandukanye. Barimo baragenda bavuga ko abastar hari ukuntu murimo kugenda mugira imyitwarire idasanzwe. Amagi ndakubwira ngo ndi gucuruza amamodoka, abantu baze muri Dova bagura amamodoka. Imyitwarire mibi iri muri ibyo bintu ni iyi. Icyambere barimo baravuga bati abenshi barimo bararangwa n'ubusinzi butandukanye, barimo bararangwa n'ubusambanyi butandukanye. Batanze ingero guhera ku bagiye buri abandi babyinnyi basanzwe bazwi gufata abana, abandi bafunzwe baza gusanga barengana. Ejo bundi habonetse kandi Ndimbati, barimo baravuga bati kuki tujuru birimo kugenda bigaruka. Ariko reka nkubaza ikibazo kimwe ndagusubiza. Abantu bose bafunzwe bafasha abana na abastar? Ntabwo ari abastar bose. Hanyuma ariko mwebwe abastar mwebwe muri imboni ya rubanda. Abantu bose ntago ari byiza simbishyigikiye, ariko ntago ari ukuvuga ngo twese mudufate muri kadiri. No. Nimba bafasha umuntu runaka yakoze icyaha cyane gatozi kuri uwo muntu bitandukanye na kariyeri akora. Yego. Ubwo nanze kwirwa ngaruka kuba rwenda twapointinga umuntu runaka ngo tuvuge ngo runaka byataza kugira umuntu uvuga ngo twamwinjiriye. Amagi we ubona gute? Ona urubyiruko dufasha urubyiruko dufite muri iki gihugu gutura ku myaka wenda duhere kuri 35 gusubiza hasi. Ntabwo urimo guterwa impungenge n'imyitwarire dufite? Ubona biterwa n'iki muri make? Irari no kutanyurwa no gushyira amaboko mu mufuka tugategereza ibintu bivuye ku bandi bantu bikanyura mu nzira mbi kugira ngo bigerweho, kubera ko nyine ufite kutanyurwa muri wowe. Yego. Turimo twiganira ku musozo. Ngira ngo social media zikora byinshi cyane bitandukanye. Ubona nta impact, negative impact cyangwa se ubona nta ngaruka mbi birimo kugenda bigira ku bihugu biri mu nzira y'iterambere nkatwe? Biri kwigira cyane kuko ndabibona biranavugwa, turabizi nuko mu biceceka.
imbuga nkoranyambaga ziri koreka imbaga, reka bivuge gutya, ziri koreka imbuga nkoranyambaga, kuko nimba umuntu ashobora kuzana ibintu by'ibinyoma gusebanya akaba yabinyuza kuri izo social medias agamije ikintu kidafite ngo guhitinga. Uko ngiye ndeba abakobwa bavuga ku ma internet, ukabona biteye impungenge, biteye isoni. Ariko uko umuntu uza akavuga ngo nabanaga n'umugabo ngo bigenda ukuwakarira akikurunga, ntituri bo basubiranye. One, nimba afite abana cyo kiganiro bazakura bakibone bavuga ati burya uyu ni wa mwana wa runaka byagenze gutya. Batekereze imbere yo kuvuga. Usange n'umwana samutse mu bimugizeho ingaruka mu ishuri, none imbonye ngo barakubyaye bagufashe ku ngufu zabaye muvu mwawe unutse tugaserera. Ubundi se baba barakubyaye bafashe nyoko ku ngufu ntabwo uri muzima. Urumva nimena baba bakumenasa n'abari abana, sibyo? Nimba utiyubashye ntiwubaha n'abana bawe. Nk'ibyo wambazaga bya Ndimbati, nabonye bavuga ngo abana Ndimbati yabaganye ngo sabe, bari abana nibakura bazareba bino bintu byose. Kandi nibabibona aba bazaba bakuranye bazabibaganirizaho, bari kubashyira muri dega. Ubu ninjye ni kuvuga ngo hari ibintu dukora twe ubwacu kandi ugasanga samutse mu bigize ingaruka ku bana batabifite mu ruhare. Ibyo Kenshi yavuze ngo nimba bafunga imodoka itagize uruhare mu minywere wayitwaye, ugasanga imodoka niyo bafunze. Imodoka yakoze iki? Ibyo rero ni ibintu bimwe na bimwe ngenda numva nkavuga umuntu wenda wamufunga wanyweye. Wose imodoka irafungirwa kandi hahira abana, itwara abana ku ishuri mu gitondo. So rero nimba umuntu yaguteye inda ari we wijyanye muri iyo geto ye cyangwa muri iyo rogi, nyuma ukaza kujya mu itangazamakuru kubivuga, uwo mwana umenye kuri kumukorera ni hohoterwa n'abari kumuhohotera, kuko ntago bizamugize n'ikizamuvaho. Ibaze bambwiye ngo amani kugira ngo uvuke mama wawe baramuziritse, urumva naba mfite umutima wa kimuntu, ubunyamaso bwawe bukurimo. So rero bagerageze nimba banabikemura bikemura ubwabo nkuko babitangiye ubwabo, ariko bari abana ngewe nibo ntekerezaho kurusha abandi bana. Yes, ni amani turimo kwiganira umunsi kuri nababwiye ngo iyo ni muganira na Amagi ntabwo ikiganiro tujya tugisoza, ariko Amagi reka kuri umunsi wa none hano kuri Dove ikiganiro cyacu tugisubikira hangaha. Yego, umuntu wese ukurikiye INKURU TV cyangwa se ukurikiye Muvunyi TV aherereye hose, ubwiye tuti uko byagenda kose ibiganiro byacu byo kabara hagaruka, keretse Amani niba hari ikintu ashaka kongera kubwira abanyarwanda bose bayikurikiye. Icyo nababwira, Dove Business Company, imodoka zacu ziri ku biciro biri hasi. Ikindi tuzibaha zirimo full tank, ntabwo ari ukuvuga ngo tujya kuri station. No, imodoka zacu kandi ziva ahantu hizewe, dutanga na garanti. Nababwiye ni ushaka ibisobanuro bwose ahamagare kuri 0788516222 bagusobanurira buri kimwe. Amamodoka uri kuyabona, nakubwiye ko yanga yari sample, dufite andi mamodoka menshi muri Majerwa, hari n'andi ari kuva mu mato n'ibiki. So rero icyo ndeba njye noneho nakaze ntago ari amatiku, nta mwanya w'amatiku Amagi afite. Ahubwo atigewe uko byagenda kose hano muri Dova namajiye kubona ko nakuye amaboko mu mufuka, abantu bagifata mu mufuka bakavuga gusa ibyabo nibaze batwike gusa, ariko ngenda akora. Ngenda akora. Amagi reka mushimire cyane rero. Sawa, murakoze cyane. N'amafi arahari, n'inkoko zirahari, no ari na salon de coiffure none hije ya Dove. Mugiye kubona ibintu byinshi hamwe na Dova
Okay. Ni byose. Yes, umuntu wese ahereye hose ukurikiye IS TV cyangwa se Muvunyi TV, twamubwira tuti ibiganiro byacu ko kaba akagaruka niba utari wakanda subscribe kugira ngo ubashe kujya mu muryango mugari w'abantu bose bakurikira IS TV cyangwa se Muvunyi TV. Twabwiye ngo ntujye kure yacu kandi comment zawe zidufasha kuba twabasha kugira ibyo duhindura umunsi ku wundi. Nshimira cyane cameraman Emery wadufashije kugira ngo amajwi n'amashusho bibashe gutambuka neza ku bantu bose uko babibona. Urakoze cyane.